kuri site zitandukanye zitangirwaho inkingo za COVID-19 urubyiruko rurimo abanyeshuri nibo biganje mu bantu bari kuza kwikingiza ni mu gihe abanyeshuri bitegura gusubira ku ishuri gutangira igihembwe cya kabiri bamwe mu bo twaganiriye bahamya ko basobanukiwe n'akamaro ko gufata inkingo za COVID-19 zonge ndabona ari byiza kuba twaje kwikingiza nk'abanyeshuri kuko bizadufasha ko tutazongera guhagarara igihe kirekire tutiga byatugizeho ingaruka nk'abanyeshuri kuko twamaze igihe kirekire tutiga ariko kuba inkingo zaje ndakeka tugiye kujya twiga ni ibintu byiza cyane tunashimira na Leta ko yashyizeho uburyo bworoshye bwo kugira ngo twikingirize hafi yacu kugira ngo tubone uko tuzajya ku ishuri mu by'ukuri tumaze gukingirwa twese kuba twaje kwikingiza bivuze ibintu byinshi kuko bizadufasha kwinjira ahantu hatandukanye kuko ubu ngubu kwinjira ahantu utarikingije biragoye no ku ishuri hose bizadufasha no kugira ubuzima bwiza ku ruhande rw'ababyeyi baje kuri site zikingira gufata urukingo rwa gatatu rwo gushimangira bavuze ko banabikanguriye abana babo b'abanyeshuri ndetse basaba ubuyobozi ko n'abana babo bataruzuza imyaka 18 bakomeza gukingirwa turashishikaza kwitabira inkingo nkatwe bakuru kuko nabo icyorezo kifata umuntu mukuru n'umwana muto kikamufata arabujije imyaka 18 n'abatarayuzuza ikingizi urubyiruko rwacu turi kubashishikariza mbere yo gusubira ku mashuri ko bagomba gusubira ku mashuri ziriya nkingo barazifashe dufite imbogamizi nk'ababyeyi ko bari abana batoya batari babona ziriya nkingo bakadusobanurira niba bazazifatira mu rugo cyangwa bazazifatira ku ishuri mu bigo by'amashuri naho imyiteguro irarimbanyije yo kwakira abanyeshuri cyakora abayobozi b'ibi bigo basaba ko bakurwa mu rujijo mu kumenya niba igikorwa cy'ikingira ku bataruzuza imyaka 18 kizakorerwa ku bigo by'amashuri nk'uko bigarukwaho na Shimimana Inosa umuyobozi w'ikigo cya Pikiri nk'ubuyobozi bw'ishuri twifuza ko abana igihe bazabahindukiye baje gukomeza amasomo y'igihembwe cya kabiri baba baza barakingiwe ariko ni icyifuzo twasaba inzego zifite mu nshingano ubuyobozi bw'akarere ka Musanze burasaba abanyeshuri kwitabira kwikingiza COVID-19 ndetse ngo hari na gahunda yo gukomeza gukingirira abanyeshuri ku mashuri mu gihe bazaba bageze ku bigo byabo nk'uko bigarukwaho n'umuyobozi w'akarere ka Musanze wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Agisere Kamanzi by'umwihariko rero ku rubyiruko ku banyeshuri twe mu karere ka Musanze ntabwo twari twatangira gukingira abari munsi y'imyaka 18 ariko bari hejuru y'imyaka 18 dukomeza kubashishikariza kwitabira ikingira hari amasite yagiye abegerezwa hirya no hino nabo bakitabira bagakingirwa abataruzuza imyaka igikorwa cyatangiye mu turere tumwe na tumwe mu gihugu ntago uturere twose twakingiriye rimwe twebwe akarere kacu kari mu turere tuzakingira mu cyiciro cya kabiri nk'uko nari mbivuze ubwo abanyeshuri bagiye gusubira ku ishuri iyo tuvuganye na RBC batubwira yuko abanyeshuri bamara gusubira ku ishuri bazahita batuzanira inkingo hirya no hino mu karere ka Musanze hakomeje ubukangurambaga buhuriweho n'inzego zinyuranye bugamije gukomeza gushishikariza abaturage kwitabira kwipimisha no kwikingiza COVID-19 mu rwego rwo guhangana n'ikwirakwira ry'iki cyorezo hashingiwe ku mibare y'abandura ikomeza kwiyongera Robert Byiringiro Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Musanze.